mutabare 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 mutabare, ibintu byasubiye rudubi, mutabare kwa Nyiranambara ibintu byanze, kwa Nyiranambara byanze, kwa Nyiranambara ibintu byafashe indi ntera, kwa Nyiranambara ibintu byanze, kwa Nyiranambara harimo amatiku, kwa Nyiranambara harimo umwiryane, kwa Nyiranambara harimo kwaka umuriro ukomeye cyane, kwa Nyiranambara ibintu byifashe nabi cyane, kwa Nyiranambara byanze rwose, byanze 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 byanze. Uyu Nyiranambara yirukanye Fabiola, ariko ubu tuvugana Nyiranambara yamaze kumenya yuko Fabiola murumuna we yirukanye ari muri ruriya rugo, yamaze kumenya neza ko ari muri ruriya rugo, kandi Nyiranambara azi ko ari we wiyirukaniye umuntu bita Fabiola. Ese ko bitunguye uyu muntu bita Nyiranambara azi ko ari we wamwirukaniye, uyu Nyiranambara biragenda bite noneho ko agiye kuba Nyiranambara wa nyawe? Nyiranambara azi uyu mugara, agiye kubaza Fabiola impamvu yamwirukanye akagaruka muri ruriya rugo. Byange binoge bagiye kurwana, byange binoge. Uyu Nyiranambara yafashe umwanzuro, uyu Nyiranambara yafashe umwanzuro ukomeye cyane. Ese Fabiola ko bamufatiye muri rugo bazi Nyiranambara azi neza ko yamwirukanye, byange binoge agiye kuvuga umuntu wamugaruye muri ruriya rugo, kandi tuzi neza yuko umuntu bita Rugema Papi Simbi ari we cyagiye bamwirukana, ari we wamusize muri kariya kazu. Bivuze ngo uyu muntu bita Papi Simbi ari mu mazi abira, ahagaze mu cyaragati. Papi Simbi afite amakosa, yakoze amakosa, ariko iri kosa yakoze ni ikosa ribi cyane rigiye gutuma arangira. Uyu muntu bita Papi Simbi agiye kujya hasi, agiye kujya ku butaka. Uyu Papi Simbi byarangiye, ibyo byarangiye, ibyo bigiye ahagaragara noneho, ibyo byarangiye. Papi Simbi ari mu mazi abira. Papi Simbi afite amakosa menshi cyane. Papi Simbi yakoze ikosa ribi cyane ryo gufata uyu Fabiola akamusigaza muri ruriya rugo, muri kiriya gipangu, kandi umuntu witwa Nyiranambara umugore we yari yamusohoyemo. Bivuze ngo uyu Papi Simbi afite amakosa agiye gutuma iri kosa yakoze ryo gusigaza Fabiola rigiye kuba ikosa rya mbere rigiye gutuma Mami Simbi amukeka, Nyiranambara amukeka, kandi mwabonye ko Nyiranambara afite gukeka kwinshi cyane. Twari twabonye ko Nyiranambara yamaze kwiyakira ko uyu umugabo we Rugema atari we wateye inda Fabiola. None ko yamushigaje, iki si ikimenyetso kigiye kwerekana yuko uyu nguyu Rugema ari wateye inda Fabiola? Ese uyu Rugema ko twabonye ko afite amakosa menshi, iby'imitungo yo kwa Iribagiza bari kumwirukaho, ari kwiruka kuri ba kamarade kugira ngo Iribagiza atazahabwa uriya muti ngo yibuke. Papi Simbi afite amakosa menshi yagiye akora. Uyu Papi Simbi murabona, nyamuneka uyu Papi Simbi murabona atari mu mazi abira? Papi Simbi murabona atari mu mazi abira? Papi Simbi murabona atari mu mazi abira? Uyu Mami Simbi Nyiranambara yamaze akimenya yuko uyu Fabiola akiri muri ruriya rugo, yari ari kumwe na Mama Cyusa, yari ahagararanye na Mama Cyusa ubwo episode yarangiraga. Ese uyu Nyiranambara ashobora kuba agiye guterana amagambo na Fabiola, ashobora kuba agiye kurwana na Fabiola imbere ya Mama Cyusa, bashobora kuba bagiye kwerekana isura itari nziza imbere ya Mama Cyusa, kuko Mama Cyusa twamaze kubona neza yuko nawe ari mu bantu bari guhumuriza umuntu bita Nyiranambara, nubwo uriya muryango awanga, kuko uno muryango wamaze kuba iciro ry'imigani muri karitsiye, ati dore ba bantu, dore ba bantu biyemera, dore byagenze gutya, umugabo yamaze gutera inda murumuna w'umugore, intambara zabaye intambara muri rugo ntibagicana uwaka. Mbese babaye iciro ry'imigani muri karitsiye. Bivuze yuko uyu Nyiranambara byange binoge
uyu Fabiola agomba kwirukanwa, ntago agomba kugaruka muri uriya rugo kuko yasize icyasha uyu muryango wa Nyiranambara. Ariko ku rundi ruhande Fabiola namara kuvuga ukuri, navuga ukuri kuko byange binoge, Fabiola ashobora kuvuga ukuri. Ariko nanone Fabiola twibuke neza yabwiye Rugema ati ntabwo ugenda nshaka gusenyera mukuru wanjye. Bivuze yuko Fabiola nawe ashobora kuba akunda mukuru we ku rwego Rugera atamusenyera. Ariko nibimuyobera Rugema naba ari kumutererana, azagera havuga ukuri kugiye kujya ahagaragara. Ku rundi ruhande uyu muntu bita Nyiranambara afite ibindi bibazo by'uko umukobwa we Isimbi atwite, ariko ntarabimenya. Nibyo dutegereje kugira ngo uyu nguyu Mama Isimbi abone yuko uyu mwana atwite Isimbi, abone ko umwana we atwite. Ariko uyu nguyu Mama Isimbi ntabwo aramenya ukuri. Bivuze ngo bari mu bihano by'Imana. Ibi ni ibihano by'Imana Imana yatanze muri uyu muryango. Ibyo bagiye bakora byose biri kubagaruka, uko bagiye bagambana, ibintu byose bagiye bakora biri kubagaruka. Uyu Rugema yakoze amakosa, akora ikosa ryo kwica ababyeyi ba Iribagiza, akora amakosa yo guhuguza imitungo ye kwa Iribagiza. Ni nayo mafuti, ni nabyo byaha biri kumugaruka uyu munsi wa none. Uyu Rugema afite amakosa, uyu Rugema afite amakosa akomeye cyane. Uyu Rugema afite amakosa ku uyu munsi wa none ari kumugaruka. Uyu Rugema mubona afite amakosa, afite uruhare mu kubura kw'ababyeyi ba Iribagiza. Ariko nanone ibyo nibyo byaha biri kugenda bimugaruka. Ibyo byaha nibyo biri kugenda bimugaruka. Rugema ni amahoro y'umunyabyaha. Mwabonye uyu mugabo bakodesheje abicanyi kugira ngo bahige aba ba Kamarade na Emile kugira ngo badaha umuti uyu Iribagiza akibuka. Kandi nyamuneka byange binoge, uyu Iribagiza agomba kwibuka. Kandi uyu Iribagiza ntabwo azi yuko iyi mitungo yose barimo ari iyabo, ari iye. Mu yandi magambo ari iye. Bivuze ngo uyu Iribagiza Imana imufashe imugenderere Kamarade na Emile bamugezeho uriya muti, kuko abanzi bahagaze. Rugema yasizeho abicanyi bo kugira ngo bashake uyu Kamarade na Emile babice, babavaneho uriya muti bawubone, ntibazigere bawuha uwo bita Iribagiza kugira ngo yibuke. Bivuze ngo Kamarade na Emile ni ugusengerwa cyane. Ku rundi ruhande mwabonye uyu Cyusa afite courage zo kwerekana umukobwa yakunze. Cyusa afite imbaraga zo kujya kwerekana umukobwa yakunze, abifitemo gahunda, ari kubyihutisha. Cyusa yashatse kwihutisha ibi bintu kugira ngo yerekane umukobwa yakunze. Ariko Cyusa ku rundi ruhande twabonye ko byange binoge azahitamo Iribagiza. Uyu Cyusa agomba guhitamo Iribagiza byange binoge uyu Cyusa, kuko twabonye reaction nyinshi z'ukuntu yerekanye emotion nziza kuri Iribagiza imbere ya mama we. Twabonye emotion yagaragaje, twabonye ibyo yerekanye, byaduhaye icyizere cy'uko uyu Cyusa agiye guhitamo Iribagiza. Kandi ni nabyo uyu Cyusa agiye guhitamo Iribagiza. Twibuke ko uyu muntu Isimbi atwite, ariko ntituramenya inda atwite ngo ni yande kugeza ubu, kuko yigeze avuga ko inda atwite ari iya Cyusa, ariko ntabwo ari iya Cyusa. Ese Cyusa yaba yarigeze aryamana koko na Iribagiza nk'uko Isimbi yabyivugiye? Ntabwo bibaho. Cyusa ntabwo
yatenguha abakunzi be, ntabwo Cyusa yadutenguha, turi abakunzi be, Cyusa ntiyadutenguha, Cyusa ntabwo yakora ayo mafuti. Ariko uriya muryango njye narawutinye wo kwa Mama Isimbi, narawutinye. Ushobora kuba waranamuteze agatego akaba yararyamanye nawe, ariko Cyusa akaba atabizi ko yamuteye inda, ariko yarayimuteye. Uriya muryango ntabwo mwizera. Ushobora kuba warakoresheje agatego Isimbi akaryamana na Cyusa kugira ngo amutege agatego, mu gihe azaba mwihakanye yahisemo Iribagiza, kuko tuzi ko neza ko Cyusa ari uwa Iribagiza. None mu gihe azaba ari kumwihakana ahisemo Iribagiza, yanda ahita ayipresenta imugaragareho, avuge ko iyo nda ari we wayimuteye. Ariko reka dusenge cyane, dusengera uyu Cyusa azabe atari wamuteye inda, kuko naba atari wamuteye inda ibintu bizahita byikora automatically. Ntabwo Iribagiza azigera yongera guhangayika, ahangayikira umuntu bita Isimbi, ahangayikira umuntu bita Isimbi, ahangayikira umuntu bita Isimbi, arwana na Isimbi kuri Cyusa. Uyu nguyu Isimbi nitumara kumenya yuko, nibimenyekana yuko inda twite ari iya Cyusa, nanone umuntu bita Iribagiza bizahita bimuha gukora cyane. Ikibazo bizahita bibabaza uyu mwana w'umukobwa Iribagiza azaba ababaye cyane, Iribagiza azahita arwara ishavu, tuzahita tubabara cyane. Imana izadufashe iyi nda Isimbi atwite azabe atariya Cyusa, kuko abaye ariya Cyusa yaba duhemukiye abakunzi be, Cyusa yaba duhemukiye. Byaba bihaye iturufu umuntu bita Nyiranambara yo kugira ngo uyu nguyu Cyusa bamugire umukwe wabo. Kwa Mama Isimbi byaba bibaye iturufu, kuko Mama Isimbi yahita abaza umuntu wateye inda nyirizina, umuntu wateye inda Isimbi yavuga ko ari Cyusa, tayari uno muryango kwa Cyusa nawe ukaba winjiye mu bibazo byo kwa Nyiranambara. Ariko uko twabonye ko uno muryango wo kwa Cyusa udashyigikira uriya muryango, udakunda uriya muryango, utigeze unakunda uriya muryango kubera ubuhemu bwabo, kubera ubugambanyi, kubera ibyo bakora, kubera ubuhemu bwabo, kubera ubutindi bwabo, wanze uyu muryango kuva kera, ntabwo wakwemera niyo yaba Cyusa yarateye inda Isimbi, ntabwo uyu muryango wakwemera gushyigikira Cyusa ngo ashakane na Isimbi, ntibibaho. Uyu mama wa Cyusa na papa wa Cyusa byange binoge bashobora kwicara bakavuga ngo nubwo yamuteye inda ntabwo twebwe tubyemera, ahubwo nayikuremo, cyangwa nimba atayikuyemo ashake uko ayibyara uwo mwana tuzamurera, ariko ntidushobora gushyingira umuhungu wacu muri uriya muryango w'abagome. Kandi twabonye yuko umuntu witwa papa Cyusa na mama Cyusa bicaye bakavuga ngo uriya mwana Iribagiza ntabwo ari uriya muryango, amaraso ye ntabwo ahuye nabo, kuko ubugambanyi n'ubugome bakora ntabwo ari byo, ntabwo bisa, ntabwo uriya mwana ari uwabo, ntabwo ari uwabo, kuko ubugambanyi bakora, uriya mwana baratandukanye. Dukwiye kwicara tugashaka ukuri kuriya mwana n'inkomoko ye muri uriya muryango. Bivuze yuko bamaze nabo kuvumbura ko uriya mwana Iribagiza atari uwabo uriya muryango. None ko bagiye kwicara bakareba ukuri, bagacukumbura ukuri neza, aho nibamenye ukuri yuko uriya muryango atari uwabo, wahemukiye uriya mwana Iribagiza, ibintu ko ahubwo ibintu bigiye kugera aharyoshye. Bivuze rero mu yandi magambo, bivuze ngo gutwita kwa Isimbi, yaba ari Cyusa wayimuteye yaba atari we, byange binoge ntabwo Cyusa azashyingiranwa na Isimbi,
ntabwo bibaho, kuko umuryango wa Cyusa ushyigikiye Iribagiza, kandi na Iribagiza abantu bamushyigikiye ni benshi cyane, abantu bari inyuma ya Iribagiza ni benshi. Iribagiza tumushyigikiye turi benshi. Uyu Fabiola none tumugarutseho, ibyo byararangiye, ibyo byamaze kurangira rwose. Ubugome bwe, ubugambanyi bwe, byinshi yagiye akora, ubugambanyi bwe buri kumuga. Ariya marira yose ari kurira, ariya marira ari kurira ni amarira, ni umubabaro, ni agahinda ari kugarurirwa k'umwana w'umukobwa bagiye bahemukira Iribagiza. Imana aka niko kanya kugira ngo ihorere Iribagiza, iri guhorera Iribagiza, iri guhorera Iribagiza. Imana iri guhorera Iribagiza. Bakunzi bacu, Imana iri guhorera Iribagiza. Imana iri guteza akaduruvayo kwa Nyiranambara kugira ngo ihorere Iribagiza. Iribagiza hama hamwe, Imana ije kuguhorera. Imana ije kuguterura mu banzi bawe, igutereke mu bisubizo byawe. Imana ije kukwimana, Imana yaje kukwimana, ije kukwima abanzi bawe, ije kukwimura, ije kukwimura. Imana ije guhagarara mu ruhande rwawe. Imana iri kumwe nawe. Iribagiza, Imana iri kumwe nawe, humura. Uyu Nyiranambara nawe arahangayitse, ahangayikiye murumuna we, arahangayitse cyane. Imana iri kumuteza umuhangayiko, Imana iri kumuteza umuhangayiko. Mama Isimbi, Imana iri kumuteza umuhangayiko. Abafatanyacyaha nka papa Isimbi nawe Imana iri kumuteza urwangaro, iri kumuteza uruzerero. Mwabonye ko atikicara hamwe, ahora agenda, ibibazo byamubanye ibibazo. Papa Isimbi afite ibibazo bitamworoheye. Papa Isimbi afite ibibazo, Papa Isimbi afite ibibazo, ari mu kaga, ari mu kangaratete. Ubu tuvugana ari gutezwa inkeke, ari guteza inkeke n'umuntu wagiye ugura imwe mu mitungo yagiye asahura ku babyeyi ba Iribagiza. Iribagiza bamurwanyije kuva kera. Byumvikane yuko Iribagiza ni umwana warwanyijwe kuva kera, ufite amateka. Uyu mugabo impamvu yagarutse avuye muri Amerika aje kureba Rugema ni iby'imitungo ye, kuko byamaze kumenyekana yuko Kamarade na Emile bagiye kuzana uriya muti kugira ngo yibuke. Kandi mwabonye amafaranga yashoboye kugira ngo Kamarade na Emile bicwe. Ibi bintu bishobora kuba bigiye gukara cyane. Ibi bintu bishobora kuba bigiye gukara cyane. Uyu muntu bita Papa Isimbi nawe afite ingorane zikomeye pe. Ariko ku rundi ruhande dusengera umuntu witwa Cyusa. Ariko uyu mwana w'umukobwa ari kungarukamo cyane. Uyu mwana w'umukobwa bita Iribagiza, mwabonye hariya Cyusa avuga ngo tubigire vuba, umusibe ejo, ndashaka kujya kwerekana umukobwa nakunze, ndashaka kujya kwerekana umukobwa nahisemo. Kandi mwabonye amarangamutima Cyusa afitiye umuntu witwa Iribagiza, byange binoga Iribagiza n'uwa Cyusa pe. Ariko uyu mwana w'umukobwa kubera ko afite umutima, kubera ko afite urukundo, kubera ko atitaye no ku byo bamukorera, yarabwiye Cyusa na mama we, arabwira uti mwitonde, turi mu bibazo bitatworoheye mu muryango wacu, basi nitumara kubisohokamo aba aribwo muzaza, kuko ndabizi koko nawe urahangayitse, uhangayikiye uwo wakunze, ushaka kumwerekana. Ndabizi bihurimo, ariko mwihangane basi, ibi bihe turimo bibanze bishire, uzabone kuza kwerekana uwo wakunze. Ntabwo ngaye igitekerezo cyawe. Bivuze ngo uyu mwana uyu mwana bita Iribagiza afite urukundo rwanya, kandi ahantu urukundo ruri rwa nyarwo ntirwihishira. Ahantu hari urukundo ntirwihishira.
reka dusengere uyu mwana w'umukobwa bita Iribagiza, kuko intambara zigiye kuba intambara, kuko nubwo Isimbi yamaze kuba atwite kandi akaba yavuze ko Cyusa ari wamuteye inda, kandi Isimbi nanone si injiji yo kwibeshya. Reka dusengere aba bana bombi turebe uko bizagenda.